Ibyo ngibyo ukomeza kubitekereza, ukomeza gutekereza ko kwanga. Urumva mwana wawe, hari igihe wazagera muri kaminuza ukibonera umusore mwiza ugukunda, ukabona umugabo. Urumva, papa ukamuhunga ukamuva iruhande ukajya kwibera mu rugo rwawe. Ubundi se ugira ngo urukundo uzamucika? Igihe cyose ukiri hano mva nitwe nawe n'intambara ntabwo bizarangira. Ariko numara kubona umugabo mwiza azaba yaguhisemo agukunze, yakwakiriye wese, ntabwo uzongera guhangayika. Rero tuza usenga Imana, sibyo? Ndagusengera nawe ujye usenga, uri kumva? Mbagusabira ibyiza. Imana yo mu ijuru yonyine ireba urugamba narwaye n'umubabaro wababaye, reba ukuntu ageze ahantu rwana hejuru yawe, ariko Imana yo mu ijuru izabikora, izabikora, izagera ibikora. Ahubwo ndibutse amakuru yawe na Omari. Omari mwiganye, abanyeshuri.